tubahaye ikaze ndetse tunabasuhuza bakunzi bacu mudukurikirana ku rubuga rwa YouTube channel yacu ya Women Film Production. Uyu akaba ari wa mwanya twabemereye ko tuzatugirana ibiganiro na bamwe mu bakinnyi bakina muri filme imwe ikorwa na Women Film Production y'uruhererekane yitwa Imuzi. Tukaba tuzajya tunibanda cyane kuri comment zagiye zitangwa n'abadukurikirana ku byo bibaza, ku byo badasobanukiwe, ku byo bashaka kubaza. Mu kiganiro cyashize twaganiriye n'umukinnyi Shamika, nizera neza yuko ikiganiro cye cyabanyuze kuko hari byinshi cyane yagiye abasangiza. Uyu mwanya rero twagize amahirwe yo kongera guhura n'undi mukinnyi, umukinnyi w'umuhanga, umukinnyi w'igihangange, umugore w'umunyarwandakazi ugaragaza ubuhanga budasanzwe. Ndetse nizera neza ku kiganiro tugiye kugirana muri bugikunde, muri bukiteho. Reka mbibutse neza ko iki kiganiro mugitegurirwa kandi mukigezwaho nanjye umwari Jocelyne. Mukanya rero katarambiranye gato cyane, reka twakire uyu mukinnyi hanyuma atuganize. Aha, tuguhaye ikaze rero mukinnyi wa filme. Mwibutse ko turi mu kiganiro twemereye abakunzi bacu badukurikirana ku rubuga rwa YouTube channel. Ngira ngo rero utangire wibwira abadukurikiranye amazina yawe yombi, ndetse bikaba na byiza cyane ubibukije akazina ukoresha muri filme Imuzi. Murakoze cyane. Nk'uko abenshi babizi, nitwa Mukasekuru Hadija Fabiola. Izina nakoresheje muri iyi filime Imuzi ni Nyawera. Urakoze cyane Fabiola. Ndahimana Oze na Cyuzuzo Bonisi, aba ni bamwe, ntabwo aribo bonyine, aba ni bamwe mu bakurikirana filime Imuzi bavuze ubuhanga bwawe budasanzwe muri filime. Ndagira ngo udafashe yenda akanya kanini ariko ugerageze gusangiza abakunzi bacu urugendo rwawe muri filime. Baravuga bati ko Fabiola adasanzwe muri filime, ko Fabiola akina neza. Ese waba waratangiye umwuga ryari, waba warabitangiye ute? Natangiye gukina filime mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi. Ku bwanjye mbaye mbashimiye ubuhanga bambonamo, ariko ntago ndi umuhanga cyane kuko ndacyafite urugendo, ndacyari kwiga. Ngenda niga kuri benshi babimazemo igihe, kuri benshi bandenze mbega. Urumva ko ntago nakiyita umuhanga. Urugendo ruracyari rurerure nk'uko ubyivugiye. Reka rero twinjire muri filime Imuzi, cyane cyane ko ariyo turiho tuganiraho. Munganyi nka Jeannette, kuri seri tugezeho, mbibutse ko tugeze ku ka epizode ka gatatu, aka kane na ka gatanu, ko ariko tugiye kuganiraho. Ngo yabonye ukuntu wahindutse, yabonye ukuntu waje utitira, yabonye ukuntu waje warabyimbye mu maso, aribaza ngo aravuga ati birashoboka ko koko icyaha gishobora kuba kigira ingaruka. Jeannette wamubwira iki? Jeannette icyaha kigira ingaruka, burya ikintu kibi byanze bikunze kikugiraho ingaruka. Gutitira kuriya, kuba muri gereza ntabwo ari ubuzima bworoshye, ni ubuzima bukomeye. Kabone niyo wajyamo umunsi umwe ugira ngo umaze mu mwaka, kubyimba nako kuriya ntabwo ari ibintu byoroshye. Nibigaragaza yuko byanze bikunze icyaha kigira ingaruka, kandi na n'ubu ziracyahari pe. Mimidia we rero yabibonye uburyo butandukanye n'ubwa Jeannette, kuko yaravuze ati mbega Fabiola ukuntu ari umunyamitwe. Yabonye ko ririya titira atari titira nyakuri, ahubwo ari amayeri yo kugira ngo uhabwe imbabazi n'umukobwa wawe. Ariko nanone akagira impungenge akavuga ati ariko se umunsi uyu mukobwa yamuguye hadatitira, ko gutitira bifata akanya, ubundi koko ari ukwijijisha Fabiola azabifata amazi. Umva, ubwo urumva kuba narabashije gutekereza gutitira n'ibindi ntibyananira. Nzagerageza buryo ki ntabwo ashobora kuzamfata, kubera ko icyo ngamije ni ukugira ngo umwana wanjye ambabarire, nongere mbumwe, kuko naramubabaje cyane. Nta rukundo rwa kibyeyi namuhaye. Niyo mpamvu rero nanjye numva ko nakora igishoboka cyose kugira ngo mbashe kongera kwigarurira umutima w'umwana wanjye. Dusabe Imana Olive rero nawe ati Fabiola rwose ibintu byawe ntibyoroshye, usohotse muri prison uziko uje guhangana n'ikibazo cya Shamika,
uziko uje kwiyunga n'umukobwa wawe none uhasanze ikindi kibazo kitoroshye cyakabondo iki kibazo cyakabondo cyo urakifata mu tendagira ngo umare impungenge uyu muntu witwa Olive kabondo sari ikindi nuko mwivugana ndamwirenza da kuko aranzengereje aranstresa cyane urumva nago yazana imvuye mu kibazo kimwe ngiye no mu kintu bwose urumva ni iki kindi se nakora ko mwize ukuri uti kabondo ndamwivugana ako kantu gahise gakubitana na kandi kundi muntu witwa Dusenge Olive we yasaga n'ukugira inama itandukanye n'ibyo uvuze avuga ati rwose Fabiola wagerageje ukavugisha ukuri ukareka kongera icyaha ku kindi urabona nibi cyambere cyaraguteye gutikira kigagutera kubyimba mu maso n'ibindi byose bitandukanye niwongeraho urupfu rwa kabondo urumva bizagenda bite umva nakubwiye ngo umubyeyi nta kintu n'iki na kimwe ashobora gukora atakorera umwana we nukuri pe shamika naramubabaje kandi mu buryo bugaragara ubwo ngiyewe nzemera mbone imbabazi z'umwana wanjye ibindi nzabyirengera kuko byanze bikunze ndi mama uko byagenda kose ni mama ahora ari mama mwamwumvise rero Fabiola ati ikindi aje ishinga ni umukobwa wanjye iby'abagabo ntacyo bimbwiye abo umwe abe babiri abe batatu nshobora kubirenza kugira ngo ngiyewe ngere kucyo nshaka kandi rwose nanjye rero nk'umunyamakuru hakaba ari cyo nakubaza kuko ngira ngo warabibonye ko Shamika uretse nawe yikomye umuryango muri rusange aho yabwiye nyina wabo ati nta muntu n'umwe ngikunda ati nawe ntuzongere kunyita mama nanjye umunsi sindi umukobwa wawe nkaba nakwibaza nti se ubundi kabondo ko ari we wakwiye kugufasha Shamika kuko kabondo niwe ugaragaza imibanire myiza na Shamika none wowe kabondo kuri wowe ni ikibazo uhumva byakwiye kugenda bite ko kabondo ari we wakwiye kugufasha umukobwa wawe kugira ngo ubwumvikane bushoboke nge nzabyikorera ariko kabondo atabyivanze sinshaka kabondo rwose nzagerageza buryo kimbyikorere Shamika n'umwana wanjye naramutwise ndamubyara nzi imbaraga nkeya aho ziri hose ndahazi nzakora ibishoboka byose kandi nzi ko bizashoboka ariko kabondo we yinjiye mu buzima bwanjye cyane reka rero duse n'amagera ku musozo w'ikiganiro cyacu kuko nakagaruka abanyarwanda bo baca umugani bakavuga ngo imvura igwa n'isubira bivuga ngo tuzongera tugaruke none twongere tuganire ariko ntabwo twarangiza ikiganiro cyacu nkumvise ikiri ku mutima ushaka kubwira abakurikirana iyi filime urakoze cyane ikintu nabwira abafana bacu abakunzi bacu nukuri ndababwiye ati mukomeze mudushyigikire mudukurikirane muturebe kubera ko ibi dukora turashaka kubaka sosiyete nyarwanda ni ibintu tubamo mu buzima bwacu bwa buri munsi dukuramo amasomo menshi atandukanye nubwo aka kanya nkina ndumugore mubi ndumugore w'igihangange ndumugore ufata nabi umwana nsimbara kuvuga kuri ibyo ngo nzakomeza cyangwa ngo nzirenza kabondo oya siko biri ahubwo ufite intego yo kugira ngo nerekane ko ikibi ikiza kiganze ikibi ubwo rero bakunzi bacu mukurikirane murebe iyi nkuru kuko ni ubuzima bwacu tubamo buri munsi bizadufasha kandi ndabinginze mukomeze muduhe ibitekerezo mutugire inama kuko ntacyo twageraho tutabafite murakoze cyane bye bye reka rero tubashimire abari kumwe natwe reka dukomeze tubifurize ibihe byiza tubabwira ko ibiganiro bigikomeza kuko abakinnyi murabizi ko ari benshi ubutaha tuzabagezaho n'undi mukinnyi kandi twizere ko namwe comment zanyu zirushaho kuba nyinshi reka nanone tubakangurire gukomeza kwirinda icyorezo cya coronavirus reka tubifurize ibihe byiza imana ibahe umugisha mwari kumwe nanjye umwari Jocelyn bye bye